Uyu namubonye, uyu niwe wa nyawe, uyu ni Kwasi. Nanjye Munogeze kiranya. neza, munogeze neza no mu maso. Biguhe n'isomo n'undi munsi kandi. Dore uyu niwe sura ya nyayo yiwe. Dore nuko agomba kubasa. Kurwaye Imana. Dore ni kugomba, ni gutya, ni kugomba kubusa angize ukigira Uwo ni mwiza. we wa nyawo wawe wowe. Urandebera ubu nakubwira ukankomba hano hantu. Ubwo reba ukuntu abikora. Ndebera icyo. Kumushyiraho ntabwo Yegere nko ku muhanda. n'agasuzuguro. Urabona ukuntu ngize njyewe ngenda kugira wowe wa nyayo, warangiza ukanyanduza. Egera ati areke no kukwanduza, winamwegera. Ndetse nagendera aho ngaho baramubeshye. Oya, bureka nkwereke. Urimo Kuramo. urabyishyiraho. Oya, nabaretse, ndakubwiye ngo kuramo, niwe wa nyawe ugomba kwimira. Kuramo se nyine, ntabwo uri Se kabikora atanashaka ahubwo. Ndega nari maze iminsi nagiye burarangira, ngenda arabifatira. Umva nkubwire, nari maze iminsi nahaye. Musize neza ariko. Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus. Nakubwira, egera hano kugira ngo unyumve. Mwe muretse gato mbanze mubwira, aramaze iminsi yarabifatiye. Ugomba kumenya ko iyi sura ariyo yawe ya nyayo. Uri imbobo, ntukajya wegeranya n'abasore bazima, uri kumva? Ubu ni si ibi wabyibye, ibi wabyibye hera ngaho, fatwa imyanda yawe, fatwa. Akomeka iwundi iyo ugishyira no hasi noneho akagitwara. Mwumva, mumurekere ugende usa gutya abantu bamenyekane. Rego yishyize mu gakoti wisa. Kandi wari ugiye Ubundi wari waciye hano ugiye he? tugataha. Waciye aho ugataha, urajya he? Ese muri mwe mufite impuhwe zahe? Mbese agiye asatya cyangwa aho utaha ubundi None se Urajya he? Mumureke agende asa gutya bamenye wewe wa nyawe ngo asa gutya. Wasanga yaragiye gupakurura n'ibindi. Kandi nawe umva nkubwire. Wabwirwa n'iki? Umva, niwe ngomba kubwira ibintu byo kubona imbobo zigize abantu, wangiza ugakurwa nawe miya ngo twambaye imyenda. Wagiye gushaka agakobwa beshya. Chéri, ntabwo nawe. Guma hano, wari warigize nabi mwigarukiye, uri kunyumva? Wari warigize nabi do, ubu se ntuzi isaha wakuye? Umva mumbare, reba ko atari za zindi, reba ko atari imwe, reba ko atari indi ya boyfriend yawe wabuze, ndebera. Yesu we, Mana nyagasani, usigaye Warangiza ngo wasaze. Uzi ko iminsi wa mugani umaze udari yatwifatiye umushenzi. Uri kundebe wari isaha ya queen y'umugabo wa queen nkande. Yesu. Nkande, urareba iki se? Yesu we, ase ubu niko utavuga umunwa wawe. Warangiza ugasara ngo ubonye umusore. Ko wacecetse kutavuga? Aravuga Wa iki se? mugani ukuntu kavuga nk'isandira noneho kazi. Kamwaye, kamwaye. Atamwaraze. Njyewe ubu Ngaho uvugira, ngaho utumukiye. Nuko ibintu amukorera ndumva ari ibiki, ahubwo ngenda ndumva nafata igikoti nkashyiramo bino bitaka byose. Ese kutavuga warogeye he? Ibibazo bimeze biti? Ibiki? Bise. Ibiki? Reba yegize Ibiki? akamarayika. Reba ukuntu ikoti ryanjye. Ndi kukubaza ngo ibiki? Nyine reba ukuntu ikoti ryanjye muri. Ibiki? Ndi kukubaza ngo ibiki? Yesu, ubu mbere yo kongera gutya mu zone nari ngiye. Ndashaka kubaza ikibazo kimwe. Birakureba twese aho ugiye.